Shimuta barabatwara nanjye ndeba mbaye ndavuga samwe mu batwara ariko ikibi ikigiye kubiruka inyuma kiri bo babohoze ntimukize Imana yitambitse aho icyo cyo Imana ikora imirimo yayo ariko kuko Imana yarakaye ikibamba mahema ikuhagarara aho n'umugabo wawe ariko kuko Imana ibwiye Wibaza umuntu wapanze ibyo bintu kamwe. Wapanze iyo mipango osimanyanga nyirizina. Nuko byafuranizwe n'umuntu. Byakozwe n'umukuru w'umudugudu. Ahita afatanya nabo ku murenge. Bafatanya nabo kwa gakinya. Bafatanya nabo mu rugwiro. Batsura umugambi mubisha. N'akarere utagasize. Kacikikira. Yatangaga raporo z'ibikwangari ariko ndirahiye ndimana nda ngiye kubahungeta ngiye kubereka ikimenyetso kigiye kubaba kandi byari bitaraba maho abo bose kubera yewe babiteje akaza gusuzugura kanuka urume rwo rwa akabwira amagambo mabi ababahana agashaka guhungeta urugo rwa hano nange ngiye kumuhungeta Ngiye kumuhungeta ndirahiriye ndimana yaremye ibihumeka n'ibidahumeka umuntu ugiye kubyumva uzabyumvisha amatwi ye azabyumvisha amatwi ye acurinjirire uzabibonesha amaso ye agiye kubireba avuga ngo ibi ntibibaho azamenya ko Imana yahageze guhora ni koko ibirindiro by'abaruda ntawe ubivogera kandi ntawe ugiye kubireba ati Imana yaguhaye iby'umwere Bibiri byumweru bibiri mu igisubizo mumaze kukibona. Ibyumweru bibiri ntibyarangiye igisubizo kitagaragaye. Bose bahungezwe ku murongo. Umwe yibyihene. Uwababaye osimanyanga. Ariko inkuru byose niyo kubihene. Kubihene urinde ninde bivire dikomanda. Bivire dikomanda kwibihene. Ndaniyo zo. Chacha. Babeshe yabana banje barese yabana bo kwa president wa Rwanda cyita kijya kuri bo igisebo bashakaga kwa president wa Rwanda cyita kibokama cyita kibaye ndabona ubu butu kuko nasanze dosiye yabo Olivier bujuri cyicira cyambere ari byo bagiye babakorera amadosi cyicira cyakabiri naho uko yari umujura cyiti yari indaya babashiraho ngo ni indaya cyicira cyambere gutyo ibyaha bareze abana banje babahohotera nibyo byahindukiye bigwa kubabahohoteye wari uyoboye igitero ku gitse cy'abapolisi atarimo abasirikare uwo nguwo Imana yaramuhungese birukana abinzererezi ava mu gipolisi ubarabuyera vire gikomanda yiba ihene aranahunga torongera bugesera niyo yahunge baramushakisha ubu baramugaruye bamufashe mpiri none reba wa wundi wavugaga ngo ndi bawusa FPR yarinde Samson rero yari nawe yakorana na vire gikomanda ngo ni bawusa FPR ngo yaramutumye guhungeta aba perezida wa Rwanda Imana yahise mukura ibateze imyiryane bararyana ama yirirwa agafata ibintu byanyu abitwara byose abanyaga n'abazunguzaya bafata n'abanyabutaro ariko ubu arakambakamba nagira n'umuha ibiryo nta n'uwo yasaba amazi ngo amuhe baswanya FPR basubiranye bararyangagurana ari gakorokombi aho batamuzi niho yagiye kwihisha abaturage kubera inkuru yinza mugongo ko yahungetaga abanyarwanda n'abaruda ubu ngubu bose baramubwira n'ugi wacu turaguha ikirozi n'ujya muri rwa rugo baraguha ubu ni akanyafu arakunyagara kukenesha arakunyagara yatwaye nk'indobeshanu zawe z'imari zawe icyakuwere kuko yabaye ni akanyafu yabaye kiromo yategereze ijoro rimwe amanuke bamwise wamayijana arasabiriza agenda ateza akaboko nk'abasabirizi bose
wampayijana wamfashije wanyambye umuntu wakoraga ku murenge nabagitifu no ku karere hose adutangira raporo z'inkazi ubu akabasabiriza urumva uko Imana ihugenda kandi barabaye hano batuzi batuzi kuva kera tubaha imirimo ubundi yacinye ubabyita gucinya inkoro gucinya inkoro eh bacinyaga inkoro bacinya inkoro nabi ahubwo aba rero Imana ntibakunda Imana yagitesheje agaciro iravuga ntunagikoresha mukibike nk'ikizibiti mukibike nk'ikizibiti muzajya mwereka abantu buhamya Imana se wegenda abantu urababuhura kwa kabuga ubazane uje no kwa gakinyu bakureyo uravuga ijambo gusa babarekure batanu ngiye gukoresha amavi yanjye hanyuma ijuru na muducire urubanza ngiye nurira mugore amagambo yavuze ku mugabo wanjye kuri uru rugo rwanjye uturabanza igihugu ngira ngo ndagira ngo senge hanyuma wowe Imana umane ucurubanza narasenze ndasenga ndara ntabwo nigeze sinzira ngo uyu mugabo narasenze ndarira amarire ndarira kuko dawidi yareze Sawuli ndarira mbwiye Imana ngo ndashaka ngo umanuke ugaragaze ukuri hejuru hagati yanjye n'uriya mugore uvuga ngo ndi umwanzi w'igihugu ngo umugabo wanjye n'umwanzi w'igihugu bagira isoni n'ubwoba ubarasa ndangije mu gatondo ndahita panze ngo ndarara senga mu gatondo ndabanza ngende kugira gute kubaza Imana mu rusengero nagiye ahantu biti beneze njyana na nawo urumva gatondo nawe yarambwira ngo nabashaka kuzajya iwabo turajyana tukigera mu muryango kandi twasanze batanu pasiteri ari ku ruhimbi yahise avuga ati wewe nibwo abantu mugeze mu muryango uhagarara ati wewe imbere nca ugende wewe inyuma ati umwami agufite nayo masengesho wari kuko mbona ijuru ryarakaye ati Imana mu ijuru rw'amasengesho wasenze yageze mu ijuru amarira warayira yuzuye uruhago yuzuye uruhago ati hari umuntu ufite ufunze ndamufite ati kandi ari kumwe n'abandi bantu ati Imana irabirangije bagiye kurekurwa batanu n'ijuru barebye umuntu uri kurira babona amarira ya aririra abantu barengana mu Rwanda mu rusengero rwose urusengero rwose rwaguye mu gahundwe bose barakebuka bose barumirwa bose barashima Imana bavuze impundu arambwira ati Imana igushubirije muri uwo muryango wino wicarire wuzuze umuhango ibyo waje gushaka nuko igisubizo cyawe kirarambye ati uri bubone igisubizo cy'Imana uzi ko naguye gusenga Olivier tugahurira hano ku muryango Imana yite muzana kuko nari mfite ubwoba bw'iwabo Olivier ariwe bafite wenyine bazavuga ko wenda yapfuye kubera izo mpamvu kandi abaratashye ndavuga ha kumbe bamuzana baramukoresheje bamukoresha ngo azaze aduhungite ngo aduhungite ibyo nabyo wenda byihorere ariko urebe filimu ya mbere nuko yarangiye yizengete ibindi byo nyuma byaje nyuma bitanga nabwiye ko kaza kubenwa bitanga satellite za Ruda nabwiye ko kaza kubenwa narindi kumanuka njya yari koreka ngere mu rugo ndahita nkumvugisha nk'iminota